Aba baturage bavuga ko bishyurwa bimwe mu byo bagenerwa nk'abari mu cyiciro cya mbere nyamara baracyahora n'ibikuta ndetse bagatenye no kujya hanze kwikiranura n'umubiri kubera icuraburindi baterwa no kutagira umuriro w'amashanyarazi. Ntabwo ncyane nta muriro ngira. Abandi baracana kubera bafite ingufu. Ngewe ndi umuntu wo mu cyiciro cya mbere. Ni leta inyishyurira mituweli. Nta ngufu mfite zo gukurura umuriro ngo uzagere hano. Nta nubwo nazawukurira ya ruguru ngo uzagere hano mu kabande ngo bikunde. Kiretse hagize umuntu mfasha. Kafasha ngakururira ku bandi ubwo ntabura ingaruka se mu mweje umungana gutya ngaguma ntamuriro se ngo nabura ingaruka ikibambaza umuntu agara arwana n'ibibambaza by'inzu kubera gutabona n'ubukecuru hamwe usange nyine umuntu ari kuyoberwa inzira yo kujya kwituma ari n'izazagera kubera ingufu ziri kubazuka umuntu akajya yituma umuntu haruko umudugudu yaje rimwe aratubeshe umudehe numero za torofo za zindangamuntu turazimu Eko to twarategereje turaheba ndi mushishiro cyambere mituweli nyirihirwa na leta ariko nabo bayo nyine ukuntu banyima umuriro kandi bandihira mituweli kuba ndafite umuriro nyine ndi na sinaburinka ruka kubera ko hari ubugihe umuntu asohoka mu nzu nijoro agahura n'ibibambazi bikamukubita bakaba basaba ko bahabwa umuriro w'amashanyarazi cyane cyane ko bavuga ko badafite ubushobozi bwo kuba bawifatire umuntu yacanye yashobora gusohoka ari kubona kapfa kugenda kamba kamba ariko akagera kuri wese akitu turasaba ubufasha badufasha tubona umuriro shobuja wabantu tuyishurira mituweli mane za muho mugisha azadufashe twongere tubone numuriro asigero kumva umuriro mana we asigero kumva umuriro tugasaba umuriro ubufasha nyine ubwo kudufasha natwe tugire ku muriro Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkombo Sindaye ba Frodis avuga ko bari kuvugana na rege ku buryo bagiye kuzana umuyoboro munini w'amashanyarazi n'aba baturage bakawuhabwa gusa ngo bagiye kuba ibyo bazajya bifashisha ku buryo nta uzongera kuba mwicura burinde rero turakomeza tugikurikirane sinabo bonyine hagiye hari abandi kuko uyu mwanya turi kuri 81% kw'ijana by'abahawe amashanyarazi bivuze ngo aba 19 basigaye nabo ngabo barimo komeza kugenda dukora ubuvugizi kuri iyo miyoboro yigeze aho batuye cyangwa se dushobora no kwashishikariza kuva aho batuye nabo bakegera ku miyoboro munini kugira ngo bacane nk'uko bagenzi babo bandi bacana hari habanje kubaho ikibazo cy'amapoto aba make kuko urabizi yuko abaturage gushinga ibiti ku buryo busanzwe ubundi bakoresheje ututi tworoshye ntabwo rega ibyemera kuko ubona harimo ikibazo cy'uko bishobora gutera impanuka so rero turacyategereje ko dushobora guhabwa ayo mapoto y'ibiti rega izayazana asimbura ahari ashaje ndetse tukanaboneraho kandi kugusaba ko bakongera kugira ngo uwo muyoboro bawukurure bagende bawegeza naho handi abaturage bandi bagiye basigara batuye kugira ngo nabo bakomeze guhabwa amashanyarazi bacane rero murumva ko ikibazo turakizi kandi turi kugikurikirana tugikorera ubuvugizi ku nzego zishinzwe kugishyira mu bikorwa kandi nizera ko abaturage rwose nta kibazo bizakunda bizagenda neza Umurenge wa Nkombo rwagati mu kiyaga cya Kivu aho umuriro ufitwe n'abaturage bangana na 81% cyakora 19 basigaye nabo bazahabwa mu minsi iri imbere Akimana Ernest BTN TV ku Nkombo mu karere ka Rusizi Asigaro kumva umuriro mana we asigaro kumva umuriro Aba ni abaturage batuye mu mudugudu wa Birembo mu kagari ka Gahombo mu murenge wa Kigoma hani mu karere ka Nyanza. Aba baturage bavuga yuko ngo bababazwa cyane no kubona amapoto y'amashanyarazi ashinze mu mirima yabo ndetse n'insinga z'amashanyarazi zinyura hejuru y'amazu yabo kandi bo nta muriro w'amashanyarazi bafite maze bikabayobera. Aba baturage ngo kuba batagira umuriro w'amashanyarazi ngo bituma bakomeza kudindira mu bikorwa by'iterambere aho ngo usanga bakora urugendo rurerure maze ngo bakajya mu karere Karuhango bagiye gushaka aho bacaginga za telefone zabo ukubera kutagira umuriro w'amashanyarazi nta mashanyarazi tugira amashanyarazi yaraje itari inzira twe dusigaramo nyagacyamo bayiha umuriro gicunshu bayiha umuriro gisora bayiha umuriro dusigaramo umudugudu wa Birembo nicyo kibazo dufite mutuburenganure mutuvugire natwe turi inzira nyine turukije mu karere ka Ruhango araza bibinzira gutyo ubwo nyine ducaho twe ntiba nta kintu babivuze ntibaduhaye biratubangamiye kuko nk'aga telefone tugomba kujya kure tukajya kuri pangu cyangwa se tukambuka za gicunshaho ugasanga nabwo biragoye kwirirwa tujya kwiruka dusabiriza inyinshi tugatanga n'amafaranga igiceri cy'ijana kugira ngo tubone natwe umuriro kuri telefone
cy'amashanyarazi n'ingume. Ubu ngubu aho turi nahangaha muri uyu mudugudu wacu wa Birembo twabuze umuriro. Yego. Indi midugudu yose iyo muri aka kagari kacu ka Gahombo iracanye. Umuriro barawuzanye uturuka mu Ruhango, Nyagacyama iracana, Gicunshi iracana. Yewe n'undi mudugudu wari usigaye inyuma ari we Kingina nabo bawuhaye umuriro. Bakomeza bavuga yuko ngo ntako batagize, basaba ubuyobozi bw'akarere kabo ka Nyanza yuko ngo muri aka gace ka Nyesonga ndetse no muri murenge wa Kigoma abaturage babasha kubona umuriro w'amashanyarazi maze nabo bakaba bakiteza imbere. Aba baturage bavuga yuko ngo aho umuriro ugeze usanga hageze iterambere bitewe nuko ngo hari ibikorwa binyuranye usanga bikorwa ruko hari umuriro w'amashanyarazi. Bakavuga yuko ngo baramutse babonye umuriro w'amashanyarazi bakomeza kwiteza imbere mu buryo butandukanye. Ariko Birembo yasigayemo hagati pe twabuze umuriro, turavuga ni muduhe umuriro ntitugire icyo badusubiza, rwose amaso yaheze mu kirere. Utumaho rwose uti mu Birembo bakeneye amashanyarazi, mu mudugudu wa Birembo dukeneye amashanyarazi, rwose tugacana natwe tukava mu buzima natwe tukajya baratwihoreye ntago twumvise ibisubizo byabo. Barategereje gusa turicara gutuma ku muriro, turagutuma ku mutegetsi baduha umuriro adufashe natwe tujye tubona habona twarura nk'ibiryo tukabona haracana umuriro. Umuriro kuwusaba ni ukugira ngo tujye tugenda habona tutagwa tukagenda nk'amatara yaka. Amashanyarazi aramatsaje byatugirira umumaro, byatugira umumaro kuko natwe twabona aho twiyogoshesha, twogoshesha abana, nta mvune twahura nazo nk'izo ubu duhura nazo. Amashanyarazi aje abana bacu bakwikura mu bukene kuko bashinga amasaro bakogosha, byaba byiza basudira, hari abagura icyuma tukajya tubona aho dushesha ako gatsima. Turacyari ku isekuru ni ikibazo muturenganure kayenda kutwica nabirabireba katado ku murongo wa telefone. Umunyamakuru BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Elazime maze tumubaza ku cyifuzo cy'aba baturage, ariko uyu muyobozi yaje kwizeza aba baturage yuko ngo gahunda ya leta y'u Rwanda iriho by'umwihariko ngo mu karere ka Nyanza ari uko ngo bifuze yuko buri muturage wese azagezweho umuriro w'amashanyarazi kandi ngo mu gihe cya vuba. Ubundi gahunda y'igihugu ni uko imyaka ibiri isigaye abantu bose bazaba bafite amashanyarazi, gusa kuba haca amashanyarazi amapoto bishobora kuba hanyura, ariko amapoto n'undi udashobora gufatiraho bitewe na gahunda uko iteye bazabona amashanyarazi y'izuba. Icyabaho rero ngo twabanza tukareba neza iyo zone yariyo noneho tukazanabaha igisubizo cyuzuye. Hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana iki kibazo cy'abaturage bakunze gutaka basaba umuriro w'amashanyarazi kugira ngo uyu muriro w'amashanyarazi babashe kuwubyaza umusaruro maze bawukoreshe mu bikorwa byabateza imbere. Nyamara ariko mu mirenge itandukanye muri aka karere ka Nyanza usanga hari imirenge itaragizwamo umuriro w'amashanyarazi, kandi leta y'u Rwanda yari ihaye intego yuko mu mwaka w'2024 buri muturage wese azaba yamaze kugezwaho umuriro w'amashanyarazi. Iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu murenge wa Kigoma, ndi mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.